Sele Bobo TV. Sele Bobo TV. Yes, reka nongera ngusubize ukunda kudukurikirana kuri Sele Bobo TV. Nge muri kuvugana nawe ni Sele Bobo. Uyu munsi none ngiye kubazanira agashya gusa. Ngiye kujya mbaha ikiganiro bita menya nibi ngibi cyangwa se ukite waruzi ko ese utu tuntu waba warutuzi. Utu tuntu ni ingenzi ubaye utuzi mu buzima bwawe, hari aho byajya bigufasha kandi nawe ukabasha kuba wafasha abandi. Yes, twagiye noneho. Ese waba waruzi yuko Coca-Cola yakozwe bwa mbere yaba irimo ikiyobyabwenge cya cocaine? Ese waba waruzi yuko buri munsi ku isi hapfa abantu 25,000 bazize ikibazo cy'inzara ndetse n'ikibazo cy'imirire mibi? Ese waba waruzi yuko kugurisha udukingirizo muri Korea ya ruguru bitemewe? Ese waba waruzi yuko ingagi itajya ibasha kwikomanga mu gituza cyangwa se ukabona itabikunda? Mu muryango w'ingagi burya ariyo igaragara nk'aho ari inyembaraga nkeya. Ese waba waruzi yuko inyamaswa z'inyamabere zikoresha amasegonda 21 kugira ngo zibe zishoje kwihagarika cyangwa se kunyara cyangwa se gusoba, biterwa n'uko wowe ubivuga. Ese waruzi ko ikarita yihuse itukura yatanzwe mu masegonda 2 gusa? Iyi ni ikarita ikoreshwa muri football. Ese waruzi yuko gukoresha telefoni umwanya muremure cyangwa se kuyikoresha igihe kirekire bishobora kuba byagutera indwara ndetse bikaba byanakuviramo na kanseri? Ese waruzi yuko ubuki ari cyo kiribwa gishobora kuba cyamara igihe kirekire kitarapfa cyangwa se ngo kibe cyabura? Ubuki bushobora kuba bwamara imyaka 3,000 kandi butarangirika. Ese waruzi ko kurya shikarete muri Singapore bihanwa n'amategeko? Ese waruzi yuko agacurama gashobora kumara amezi 6 gasinziriye? Yes, murakoze cyane inshuti zanjye mudahwema kunkurikirana. Bitemo no gusuza abantu mwese muba mu murenge wa Vunga. Abantu muba mu murenge wa Vunga rwose ndabakunda cyane kandi ndabemera. Ndashaka kuzaza gutemberera aho mu isoko rya Vunga. Kabisa. Ebana bitemo no kubifuriza umunsi mwiza kandi nawe utarakora subscribe, uka gukora subscribe, ukore share, ukore comment kandi uka gukora na like. Ebana turabakunda cyane muri ku mutima. Biva mu mutima.